Reka twongere tubahe ikaze muri aya makuru. Nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi. U Rwanda n'u Burundi byiyemeje gukomeza guhanahana amakuru hagamijwe gukumira abanyabyaha. Jean-Claude Mutuyezu. Ku busabe bw'u Burundi, intumwa zo mu rwego rw'ubutabera muri iki gihugu ziyobowe na Minisitiri w'ubutabera Domina Banyankimbona, zakiriwe na Minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Dr. Ugirashebuja Emmanuel. Ingingo ijyanye no guhererekanya abanyabyaha n'imwe muzibanzweho, aho impande zombi zizakomeza kugirana ibiganiro ku byaha byakozwe ubwo hagerageza guhirikwa ry'ubutegetsi mu Burundi mu mwaka wa 2015. Impande zombi kandi zaganiriye ku bufatanye mu bijyanye no guhanahana abakurikiranyweho ibyaha bakurikiranwa bari mu bihugu byombi, ku kibazo kimwe cyihariye kijyanye n'abantu bamwe bakurikiranwa n'u Burundi kuko baba baragerageje guhirika ubutegetsi i Burundi muri 2015. Inama yasanze cyaragiye kiganirwaho n'inzego zitandukanye, bigaragara ko hari ubushake politike ku mpande zombi zo gukemura icyo kibazo kandi kikazakomeza kuganirwaho. Inama yemeje kandi ko inama nk'izi zizakomeza mu rwego rwo kubaka ubufatanye burambye mu nzego z'ubutabera. Minisitiri w'ubutabera w'u Rwanda akaba n'intumwa nkuru ya leta Dr. Emmanuel Ugirashebuja yagaragarije itsinda ry'intumwa z'u Burundi ko intambwe iganisha ku kuzahura imibanire myiza y'ibihugu byombi ikomeje guterwa. Yatanze urugero rw'uko u Rwanda rumaze koherereza u Burundi abakurikiranyweho ibyaha bagera kuri 19, naho u Burundi bukaba bwaroherereje u Rwanda 11. Mu mikoranire y'ibihugu byombi kandi impunzi z'Abarundi zigera ku 72,000 zamaze gusubira mu gihugu cyabo. Minisitiri w'ubutabera mu Burundi Domina Banyankimbona nawe yashimye ibiganiro byahuje impande zombi kuko bitanga icyizere cy'uko ibintu bizarushaho kumera neza mu bihe biri imbere. Hari n'ibindi bimaze gukorwa bitari bike mu bijyanye n'umutekano. Hari abakoze ibibi turabahanahana, hama natwe uno munsi nk'uko mubivuze tuje kuganira mu bijyanye n'ubutungane kugira ngo dufashanye gutuza inkozi z'ibibi, cyane cyane mu guhana uwo wese yakoze ikibi. Hama tubiganire nk'uko mwabivuze ibikorwa byo mu gisata cy'ubutungane cy'u Burundi n'u Rwanda bibe ibikorwa byiza bifite ijambo mu makungu. Mu bihe bishize, intumwa z'u Burundi n'iz'u Rwanda mu nzego zitandukanye zagiye zijyana ibiganiro hagamijwe kunoza umubano w'ibihugu byombi. Jean-Claude Mutuyezu, i Kigali. No mu ishuri ritoza abasirikare b'ingabo z'u Rwanda ryanashore kuri uyu munsi habaye rero umuhango wo gusoza imyitozo y'abasirikare binjiza mu ngabo z'igihugu. Ni imyitozo bari bamazemo igihe cy'amezi 11. Abasore n'inkumi barangije amahugurwa bagaragarije abayobozi bakuru b'ingabo ubumenyi butandukanye bungukiye mu mahugurwa, harimo imyitozo y'urugamba, hanyuma bahabwa ndetse n'ikaze mu ngabo z'igihugu. Kwinjiza abasirikare bakiri bato no kubaha imyitozo ni igikorwa gihoraho kiri mu murongo wo kubaka igisirikare hagendewe ku murongo utangwa n'umugaba w'ikirenga wa RDF Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Uyu muhango kandi wayobowe n'umugaba mukuru w'ingabo General Jean Bosco Kazura wahaye ikaze abasirikare basoje imyitozo, anabasaba kuzarangwa n'indangagaciro z'u Rwanda. Yabasabye kandi kwitegura koherezwa kubungabunga amahoro n'ahandi hatari mu Rwanda, haba muri Afurika n'ahandi u Rwanda rwakitabazwa. Umwe mu banyeshuri bahize abandi mu bakobwa witwa Umuhoza Yvette yavuze ko kwitwara neza yabifashijwemo n'abarimu bamuhaye hafi. Yavuze kandi ko imyitozo yahawe izamufasha kurengera igihugu cye ndetse akazakomeza no kwihugura mu bya gisirikare. Mu yandi makuru, reka tubabwire ko abamotari bo mu mujyi wa Kigali bafite akanyamuneza nyuma y'uko inzego za leta zikemuye bimwe mu bibazo bamaze igihe bagaragaza ko bibabangamiye. Mugenzi wacu Mbabazi Dorothy yari ahatubereye. Tariki ya 13 Mutarama 2022 nibwo abamotari bahuriye hamwe bagaragaza bimwe mu bibazo bavuga ko bibabangamiye. Icyo gihe hahise haterana inama y'igitaraganya. Buri rwego rwa leta rufite aho ruhuriye n'abamotari rwiyemeza gukemura ibibazo birureba. Bimwe mu by'abamotari bavugaga ko bibabangamiye harimo ibibazo bijyanye n'imisanzu batangaga buri kwezi mu makoperative yabo, ibibazo bya mubazi bakunze kuvuga ko zibahombya, ndetse na bamwe muri bo bakoraga rwihishwa kuko nta mushya zo gutwara ibinyabiziga bafite.
Nyuma yuko ibibazo byose bigaragajwe inzego zitandukanye zikabyigaho kuri uyu wa gatanu inama yahuje abamotari mu mujyi wa Kigali Minisiteri y'ibikorwa remezo Polisi y'u Rwanda n'izindi nzego abamotari bagejejwe impinduka zitandukanye zakozwe mu rwego rwo kubafasha gukora akazi kabo neza izi zirimo kuba koperative babarizwagamo zavuye kuri 41 zisigara ari 5 kuba abamotari bagiye gushyirirwaho ishami rikurikirana ibibazo byabo ndetse no gukurirwaho amande ku birarane by'imisoro bamwe mu bamotari bagaragaza ibyishimo batewe n'izi mpinduka ubutumwa bwazanye tugakiranye ubwuzu tugakiranye ishimwe buri mumotari wese wo muri kiriya gice yambwiye muze mbabwire mutegereze imesaje ku mutoza w'ikirenga intore z'urushi ntabwo ngo mwarakoze cyane nta na kimwe ntishimiye kuko ibibazo byose baganiriyeho bice bagatekerezaho hafi ya byose nibyo umumotari yashoboraga kwicara akavuga ati iki kintu kirambangamiye kirambangamiye urabona ikintu cyatubangamiraga ni ibintu by'imisanzu cyane ugatanga umusanzu wakora impanuka ntagira ikintu bakugoboka kwa byishimiye kuba babikuyeho rwose koperative zaratuzengereje twatangaga amafaranga atagira umusaruro kuko turishimye ibihumbi 63 twatangaga bitagaruka Ubusanzwe mu mujyi wa Kigali habarizwa abamotari 224 barimo abagera ku 77 batwara batagira ibyangombwa birimo n'impushya zo gutwara ibinyabiziga. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko hagiye kwigwa neza uburyo aba bamotari bazafashwa kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga. Nta yindi ntumwa ibibazo bari bagaragaje byakemutse nta yindi ntumwa kubijyanye naho babonere serivisi z'ibyo babwiwe bitandukanye. Kubijyanye rero nibyo yaruvuze bireba polisi icyambere nuko tuzashyiraho uburyo turabutangaza kimwe mu bibazo abamotari basabye ko nacyo cyatekerezwaho ni iki giciro cy'ubwishingizi Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Nsabimana Ernest yavuze ko hazaba ibiganiro n'ibigo by'ubwishingizi kugira ngo harebwe icyakorwa kugira ngo nibazo byinshi bisa nkaho bihuriye kuri urwo ruhurirane rw'ibyo bibazo by'amakoperative byagiye bibazwa n'abamotari ni ibintu ro byari bimaze igihe so ibyo bibazo ro nibyo inzego nkuru za leta zicaye hamwe zirasuzuma azifatanyije zireba ko ibyo bibazo biteye ese biraterwa n'iki ese bituruka hehe niho haje kuva mu mwanzuro rero uko amakoperative y'abamotari mu mujyi wa Kigali aseswa anoneho hakaba hajyaho izindi koperative nshya ni ikintu nacyo kirimo gikorwaho n'inzego zitandukanye zifite aho zihuriye cyangwa zifite inshingano zifite ubwishingizi mu nshingano zazo ku buryo mu gihe kitarambiranye cya vuba nayo imyanzuro iza kujya ahagaragara ku kibazo cy'ibiciro bya mubaza abamotari bakunze kuvuga ko bibahombya umuvugizi wungirije wa guverinoma arimo kurarinda yavuze ko igiciro cya mubaza kizava ku mafaranga 300 ku birometero 2 kikagera kuri 400 mbabazi Dorothy i Kigali naho nyuma igihe gikabakaba imyaka 2 y'umuganda rusange ngaruka kwezi udakorwa kubera ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 kuri uyu wa gatandatu ibikorwa by'umuganda birasubukurwa icyakora kubera isiganwa mpuzamahanga ry'amagare Tour du Rwanda mu mujyi wa Kigali ndetse no mu mirenge imwe y'uturere twa Gicumbi ndetse na Rulindo umuganda ho uzakorwa ku tariki 12 z'ukwezi gutaha ariko kwezi kwa gatatu mu kiganiro cyihariye na RBA Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Tabazi Jean Marie Vianney yagaragaje ko umuganda ufatiye runini igihugu kuko ibikorwa byawo byafashije leta kuzigama asaga miliyari 180 z'amafaranga y'u Rwanda hagati y'imyaka ya 2017 na 2019. Umuganda wagarutse tumaze igihe kinini cyane tudakora umuganda kubera ikibazo cya COVID-19 kitashobora gutuma abantu bashobora guhura ari benshi ariko mu rugo rugendo rwose byakomeje kugaragara ko umuganda wari ufite akamaro kandi hari byinshi twagiye duhura nabyo by'ingaruka bituruka kuko umuganda udakorwa kimwe muri ibyo harimo ibikorwa remezo byegereye abaturage byagiye bisiba imiferege imihanda ndetse hakabamo na cya kindi cy'uko abaturage bahuriraga mu muganda muri quartier mu midugudu bakagahura bakaganira nyuma y'umuganda bikorwa by'iterambere ry'imiryango yabo no mu midugudu yabo bakanategura na gahunda zindi z'iterambere mu gihe cyashize twari twashoboye gukoresha umuganda washoboye kubaka ibyumba by'amashuri ariko byageze mu muganda kubera zaguma mu rugo kubera COVID yongeraga urahagarara
wagiye guhagarara rero duteranyije amafaranga uhereye mu 2007 ibyo bitanya buri mwaka umuganda wari umaze kwinjiza amafaranga asaga miliyari 184 uvuga ko ari amafaranga menshi ku buryo dutanya muri 2007 aho twahereye dutangira kubara buri mwaka yinjizaga miliyari enye ariko byaje muri 2019 winjiza miliyari 23 uteranyije mu gihugu hose ibikorwa biba byakozwe umva rero na amafaranga atari makeya ni ibikorwa ubundi leta yagombye kubishyiramo amafaranga ariko abaturage bakabyikorera ku giti cyabo umuganda tugiye gutangira rero kuri ubu ngubu ugiye kwibanda ku gufasha abaturage bahuye n'ibiza bubakirwa gufasha mu gutsibura imiferege gutsibura imirwanyasuri gutsibura ahantu inzira z'amazi kugira ngo amazi akomeze agenda agana mu bishanga azakomeza agenda ajya mu migenda asangwa acamo ikindi kizakorwa rero muri uyu muganda nuko abaturage kubera ko bazabahuye bwa mbere nyuma y'igihe kirekire hari ibyagaragaye by'abana batasubiye ku mashuri twifuza rero ko ababyeyi bazabaje abaturage bazabaje mu muganda bongeye kuganira ku ruhare rw'ababyeyi mu ruhare rwo kwigisha abana babo tuzarebera hamwe n'uruhare rw'ababyeyi mu gufasha abana babo kurira ku ishuri school feeding program uruhare rw'ababyeyi n'uruhe leta yashyize mu mafaranga nyako ya Repubulika yasabye ko abana bose barira ku mashuri leta ishaka amafaranga iyashyiramo ndetse ubu ngubu barimo no kwiga uburyo bagomba kuyakuba kabiri ayo bashyiragamo noneho ariko kugira ngo igaburo rishobora guhaza kandi buri munsi kandi babone ibikwiriye byabaye ngombwa ko dusaba ababyeyi ko nabo batanga uruhare rwabo ikindi twasabye nuko abayobozi bafatanya n'abaturage kugira ngo aho bishoboka abaturage babazana n'ibiryo mu mwanya wo kuzana amafaranga kuko baba babyejeje hanyuma ikindi turimo gutegura ingengo turimo gutegura gahunda y'ibikorwa y'umwaka wa 2022-2023 uwo munsi muri uyu muganda abaturage bo mu midugudu bagomba gutanga ibitekerezo ku bikorwa byibuze nka bitatu bifuza byashyirwa muri gahunda y'ibikorwa ya leta y'u Rwanda 2022-2023 ibyo bitatu bazaba batanze babona ari byo biza mbere y'ibindi bizahuzwa kuri buri tugari bihuzwa kuri buri mudugudu bihuzwa kuri buri karere bizagera ku rwego rw'igihugu leta izafatanya n'abandi bahanga mu gutegura za gahunda z'ibikorwa ariko bahereye ku byo abaturage ubwabo bigaragarije kandi nyuma y'ikindi gihe tuzasubira kubabwira ko biriya byaremejwe bizakorwa ibindi bitarakorwa bizakorwa mu gihe kiri imbere kuko ibi byose biba bigamije gushyira mu bikorwa gahunda y'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame yemereye abanyarwanda ariko hari uduce tumwe tutazakora umuganda kubera impamvu nazo za ngombwa ku gihugu kubera irisiganwa mpuzamahanga ry'amagare turu di Rwanda mu mujyi wa Kigali rero ntabwo bazakora umuganda kuri wa gatandatu bazawukora ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu nyuma y'ibyumweru bibiri hanyuma kuri urwo rugendo rw'amagare ejo uhereye muri Rulindo mu mirenge iri ku muhanda so no kuvuga imirenge ya za Ntarabana za Masoro imirenge ikomeza za Gaseke muri Gicumbi ukagera mu Rukomo ukazamuka Kageyo ukagera mu mujyi murenge wa Byumba mu mujyi wa Gicumbi hariya ukomeza na Kisaro ukomeza Miyove ukazagenda ugera imirenge yo muri Base iyo yose ntabwo bazakora umuganda kugira ngo nabo bitabire ayo magare n'ubundi azabanyura iwabo hanyuma nabo bakazakora umuganda cya gihe kindi cyo kwita 12 abandi bazaba bawukoze Minisitiri w'u Rwanda ukomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS rwo rwatangaje ko ibikorwa byo gusura imfungwa n'abagororwa mu magereza atandukanye mu gihugu byasubukuwe kuri uyu wa gatanu ni ibikorwa byari byarahagaritswe bitewe n'ubwiyongere bukabije bw'icyorezo cya COVID-19 Marcel Iradukunda yafatanyije na Yusuf Sindiheba Mu gikorwa cyongeye gusubukurwa nyuma y'uko mu kwezi kwa kabiri k'umwaka w'2020 hari hafashwe icyemezo kw'imfungwa n'abagororwa hirya no hino mu gihugu batemerewe gusurwa bitewe n'izamuka rikabije ry'imibare y'abandura COVID-19 mu magereza
irisubukurwa ryaneje cyane ifungwa n'abagororwa nk'uko bigaruka bo nubize Imana Karine na Gasana Constante bagororerwa muri gereza ya Nyarugenge aho banagaruka ku mbogamizi bahuraga nazo biturutse ku kudasurwa n'ababo. Turishimye murabibona akanyamuneza ni kose kubera iyi visite y'imiryango yacu twabonye abagabo yewe hari nabazanye n'abana mwabibonye mbese abantu bose barishimye. Nagize emotion nshaka kurira ariko nk'umuntu mukuru ndikaruma nyine ariko byari bishimishije kubona umuntu nyuma y'umwaka ushize ni ibintu nawe urabyumva ni ibintu bigize bitangaje byanshimishije cyane ari naho umuntu abonera umwanya wo gushimira ko ubuyobozi bw'igihugu ntacyo budakora ngo butwiteho rwose pe ari ku nkingo ari ku bindi byose byagiye biba murareba n'izi nyubako ariko noneho visite byo bije ari umwihari ntago bwari bworoshye kuko impamvu batekereje gushyiraho visite nuko babona hari cyapfaga urabona nka visite sociale hari abantu bagirana ibibazo mu miryango bagomba gukemuka bitakemukira kuri telefone kandi dufite telefone yicishwaho amafaranga dufite uburyo baduha iminota igenwe yo guhamagara ariko ibyo byose ntago byari bihagije biba bikeneye kugira ngo n'umwana wawe aza kubone bikenewe ko n'umugore wawe cyangwa n'umugabo ufite umugore hano aza murebe bagira ibibazo bakemurana by'imiryango harimo abantu baragiranye imiryango ibibazo mu miryango abantu bafunzwe ari ugasanga nta kundi kuntu wabikemura atari uburyo bwo kuganira. Mukandayisaba Rosine umubyeyi wagaragaza akanyamuneza ku maso afite umugabo ugororerwa muri gereza ya Nyarugenge aho yari amaze igihe kingana n'umwaka atabasha kumusura aragaruka ku buryo yakiriye amakuru meza ndetse n'inzira bicamo ngo umuntu abonane n'uwo yasuye. Bavuze ngo tuze gusura naranezerewe nanjye naraye kukaba mvuga nzaza gusura umugabo wanjye mageze byagenze neza twabonanye nta kibazo umugabo wanjye yishimye urumva ntabwo twaherukanaga kuko yaje hano muri COVID nta muntu wabashaga gusura undi ndashima Imana ko nawe nasanze anezerewe kwandikira gereza ukabisaba nyuma yo gusaba uza gusura nyine bakureba mu byuma byabo ko wiyandikishije bagahita bakwemerera ukaza gusura hano kuri gereza. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa CCCP Uwera Gakwaya Peri yagarutse kuri risubukura uko bizajya bikorwa ndetse n'icyo asaba abasura imfungwa n'abagororwa ku magereza atandukanye hirya no hino mu gihugu kugira ngo ibintu bitazasubira irudubi. Mu by'ukuri isura ryatangijwe ku rwego rw'igihugu nubwo mwaje ahangaha ariko amagereza yose uko ari 13 isura ririmo rirakorwa ni mu gihugu hose ntabwo ari hano gusa. Twatekereje ko abanyarwanda bose atari ko basobanukiwe ibintu byo kwandika kuri imeri hashyirwaho na telefone imirongo migufi yishyurwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa nibo barwishyura hanyuma wa muturage nibura natanashobora kwandika kuri imeri ariko abashe guterefona aha bamwandike azaze gusura ariko bizwi. Ikindi twasabye nuko nibura uza gusura agomba kuba yarakingiwe inkingo ebyiri urengeje imyaka 18 ndetse akanaza yisuzumishije. Ndakomeza gukangurira abaturarwanda muri rusange nkuko mwabibonye ntabwo ari abanyarwanda gusa harimo n'abanyamahanga ndakomeza gukangurira abaturarwanda buri umwe wese yumve ko adakwiye kuba we watuma icyorezo cyongera gusakara kikagera ndetse no mu magereza. Rero babyitwararike cyane badufashe kugira ngo natwe dushobore kubafasha basura babo ariko badashobora kuba batanga icyuho cya COVID-19 kuba yagera mu magereza. Hirya no hino mu gihugu habarirwa gereza zigera kuri 16 aho zirimo imfungwa n'abagororwa bagera ku 181,927 abagabo bangana n'176,118 naho abagore bakaba bangana n'5,509 abanyamahanga ni 601 ni mu gihe abana babana n'ababyeyi babo bagera kuri 431. Marcel Iradukunda i Kigali. Naho ishami rya banki y'isi ryita ku bukungu ryahaye inguzanyo ya miliyoni 3 zisaga z'amadolari ya Amerika sosiyete ya 3B Group. Umuyobozi wa 3B Group Muvunyi Paul avuga ko aya mafaranga azabafasha mu bikorwa byo kuzuza hoteli Akagera ndetse n'andi mahoteli y'iyi sosiyete. Muzi ibibazo twahuye na byo muri iki gihe aho COVID yangije turizimu ni ukuvuga amafaranga batanze ararangiza mu Kagera yongere afashe ahazahajwe naho nko mu Kinigi mu Ngagi ndetse no ku kiyaga cya Kivu bivuze rero ngo tugiye kongera gusubira mu buzima nk'uko mu kwezi kwa gatandatu bookings zibivuga abakerarugendo bagiye kugaruka ari benshi.
Umuyobozi wa IFC muri Afurika y'Uburasirazuba ashimira uruhare rwa 3B mu guteza imbere ubukerarugendo mu Rwanda ndetse n'uburyo bagaragaje ubudahangarwa bagaragaje mu bihe bya COVID-19. You were involved 20 years ago in the development of the Rwanda tourism strategy. Mu myaka 20 ishize mwagize uruhare mu iterambere ry'ubukerarugendo mu Rwanda. Ibyo ndabibashimira nkanabifuza kugereza muri uwo mujyo. Nkanashima uburyo mwabashije gukomeza guhagarara muri ibi bihe bigoye cyane by'icyorezo. Challenging pandemic period. Nyagatare y'abatuye mu mirenge 6 yo muri aka karere ka Nyagatare yegereye imipaka ihana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda bavuga ko ubu ngubu bashimishwa no kuba baregerejwe cyane ibicuruzwa bitandukanye bakabihahira hafi yabo ku buryo ngo kuri ubu batakijya hirya no hino cyangwa guhahira mu bihugu by'abaturanyi. Reka tubibaze Geoffrey Munyaneza yafatanyije na Gonzague Kwizera. Imirenge 6 hariyo Matimba, Musheri, Rwema, Shatabagwe, Karama na Kiyombe niyo mirenge yo mu karere ka Nyagatare ihana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda mu mirenge 14 igize aka karere. Mu buhamya bw'abatuye muri iyi mirenge uko ari 6 bwumvikanisha ko ibicuruzwa nkenerwa kubibona hafi y'abo batuye mbere byabaguraga bagahitamo kujya kubihahira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Twahoze tubibona bitugoye cyane tujya kwifata Nyagatare I Kigali se, ariko kuba nsohoka nkaza nkabikura mu nzu nyegereye nkashyira hano hafi kandi abaturage bakabibona biboroheye, urumva ni amahirwe menshi cyane. Matikera gabanutse uburyo byo ngo nanitikenkoresha mu gihe najya kubikura handi ubu ngubu natikenkoresha no gushaka umwana akabisohora bishira mu yindi nzu. Harimo imiceri, harimo zabuto, harimo ubuhunga, ibintu byose cyane ndetse n'amasima. Ikintu twishimira cyane cyane ku bijyanye n'imibereho ya buri munsi duhura nayo, turashima leta yagize ubufatanye n'abagize kampanye ko batwegereje ibintu by'ibiribwa cyane cyane ubuhunga n'imiceri n'ibindi bitandukanye. Mbere cyane ko imipaka itarafungwa twajyaga twambuka tujya mu gihugu cy'abaturanyi kujya gushakamo ubwo buhunga, kuko ntitwabaga twishimiye kwambuka ariko ugasanga umuntu arashaka gahunga kuko gahendutse. Icyakora ngo haracyari bimwe mu bicuruzwa bike bidakunze kuboneka aho batuye, bagasaba ko nabyo byahagezwa. Kuba ucuruza sima n'amabati ufite ni imbogamizi ikomeye cyane, byadufasha rero none nk'iyi kampani idufasha ikatuzanira amabati ku buryo umuturage yajya ashaka amabati yo gusakara akayabonera hafi. Ingamba zigamije gushaka umuti w'ikibazo cyo kujya guhahira ahandi zashyizweho n'ubuyobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu zifatanyije n'abacuruzi zatumye hari bamwe mu bacuruzi bagura ubucuruzi bwabo bakegera abo baturage baturiye imipaka. Nk'uko bisobanurwa na naho magazeti Honest, umuyobozi wa kampani yitwa Nyagatare Import and Export Company ishinzwe kwegereza abaturage ibicuruzwa, unasobanura impamvu ituma hari bimwe mu bicuruzwa bitaragezwa ku baturage. Twaratumiye mu nama, tugirwa inama, twerekwa ibyiza byabyo kimwe no gufashanya na leta kugira ngo tugire ibibazo by'abaturage dukemura, kubera ko hari ikibazo cy'abaturage bambuka bajya kugura ibicuruzwa hanze, duhuzwa n'inganda bakajya baduha ibiciro ku biciro biciriritse, tukaza natwe tukagurisha ku biciro biciriritse, ariko muri make umurongo uracyakomeje, ntabwo turabagezaho ibintu byose nk'uko bikenewe, kuko hari ibyo tutarageraho bitewe n'uko gutangira gucuruza no gushyitsa ibintu ku mipaka ni ahantu hanini, tugenda dusaranganya kugira ngo bibashe kugenda neza. Ariko ugasanga bitugora, turavuga ngo ibyo byose tubonye nk'amakamyo abiri nibuze yacu twakora, twahabwa nka kredi tukajya twishyura dukorewe ubuvugizi na leta. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague avuga ko imikoranire y'akarere, izindi nzego z'igihugu n'abacuruzi bashinzwe kwegereza abaturage ibicuruzwa ihagaze neza, ndetse kuba nk'ubuyobozi biteguye kubashyigikira kugira ngo bimwe mu bicuruzwa bitaragezwa kuri abo baturage nabyo bihagezwe. Uretse ibicuruzwa abatuye muri iyi mirenge yegereye imipaka bagiye banegerezwa ibindi bikorwa remezo by'imibereho myiza n'ibindi, aha twavuga nk'amavuriro y'ibanze cyangwa poste de sante, aho zongera ubushobozi bwo gutanga serivisi nk'izitangirwa ku bigo nderabuzima. Munyaneza Geoffrey mu karere ka Nyagatare. Televiziyo Rwanda ikomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. I Kigali ho hari kubera imurika ko kubika amateka y'imanza za Jenoside n'akamaro ko kubika iburanisha kuri izi manza cyane cyane mu buryo bw'amajwi n'amashusho. Ni imurika ryiswe filme Le Procès en jeu social. Iri murika rigamije kwerekana akamaro k'ubutabera nyuma y'uko Jenoside ihagaritswe, ndetse no gufasha abatazi ibyagiye bikorwa mu kuburanisha imanza z'abakekwaho ibyaha bya Jenoside hirya no hino ku isi, kubimenya no kumenya ndetse akamaro k'ubutabera mu bihe bikurikira ikorwa rya Jenoside. Asumta Mugira neza wateguye iri murika avuga ko ari ingenzi ku rubyiruko kumenya imigendekere y'ubutabera nyuma ya Jenoside, kuko bibafasha kurushaho kuyikumira.
byeretse abato rero binabaha kumenya ko icyambere cyo ntabwo ishyano ryabaye abantu bariretse ngo rikomeze riganze. Icya kabiri, iryo shyano ntabwo ari muri kamere warikoze. Byerekana yuko ari ingengabitekerezo wemera ukayijyamo. Muri ruriya rubanza rwa Nyamberge babivugaga, nta muntu ujya muri ariya mashyaka yakoze ishyano ariko babimutotereye, ni uguhitamo kwawe. Hanyuma no kuba habaho koko guha abantu ijambo bituma hanasesengurwa uburyo ikibi cyubakwa kugira ngo ejo ejo bundi tuzabone aho duhera, twubaka uburyo bwo gukumira buzakunda noneho koko. Kuko kugeza ubu havuzwe kenshi ngo ntibizasubira, bikanga bigasubira. Reka tujye mu Ruhango, abafatanyabikorwa b'aka karere bo biyemeje kunoza igenabikorwa rihuriweho. Abafatanyabikorwa ngo basanga bakwiye gushyira imbaraga mu gushishikariza abaturage kugira ngo uruhare mu bibakorerwa no kubakangurira kubigira ibyabo kugira ngo babashe kurushaho kubifata neza. Consolate Kamagaje. Mu kagari ka Gakoma mu murenge wa Ntongwe ni hamwe umuryango Compassion umwe mu bafatanyabikorwa b'akarere ka Ruhango wubakiye abaturage uranaboroza. Bihibindi Jean Damascene yarorojwe akaba yitegura kwitura, cyane ko iyo yorojwe yabyaye ikimasa. Bitewe nuko bampaye inka nziza isa neza, niteguye nanjye gufata neza iyo yabyaye kugira ngo nanjye uwo nzitura nzamuture inka nziza nk'uko nanjye nagabiwe inka nziza. Siniteguye kuzimya ikiraro nk'uko Perezida wa Repubulika yanyoroje, niteguye kujya mpora ncaniye, ntabwo ikiraro ikicaniro kizazima. Muri aka kagari ka Gako, imiryango 15 itishoboye yo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri cy'ubudehe yubakiwe inzu. Mu bufasha bahabwa harimo isakaro n'ibikoresho bimwe, ibindi umuturage akabyikorera binyuze mu miganda y'abaturage babana mu bimina. Niyo yita Adelphine numwe mu bubakiwe. Twafashe amatafari, urabona ku nzu bayubatse amatafari tuyibumbira n'umushinga twari turimo uduha umusanzu uduha nk'itsinda nakora dufasha turazamurana, none inzu ruze nta kibazo dufite twebwe. Uyu munsi nanezerewe kuko ntabwo wankigira ngo imvura yaguye amasoko araza mu nzu yenda siribuze kungwaho, ntabwo wambafite rwose, ndabashimye ni ukuri. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Valence Habarurema aravuga ko abafatanyabikorwa b'akarere kabo bagira uruhare runini mu iterambere ry'akarere, aho muri uyu mwaka bateganya kuzubakira imiryango 107. Ubushize dufatanyije twari dufite ikibazo rwose cy'amacumbi ku bantu benshi bo mu cyiciro cya mbere yari amazu 518, ayo ngo twarafatanyije mu myaka ibiri ishize turayubaka ararangira. Ariko nk'uko mubizi hari umuntu ushobora kuba yari yifite yarangiza kongera akagira nk'ikibazo cy'ubuzima akaba yakenera indi nzu, nanone niyo mpamvu muri uyu mwaka rero twadufitemo amazu 107 y'abatari bafite aho kuba. Muranga 107 tumaze kurangizamo 58, andasigaye rero turakomeje azarangira n'ukwezi kwa karindwi, kandi iyo byose ntabwo tubikora twenyine, tubikora n'abafatanyabikorwa. Rinziziki Damien, umuyobozi w'ihuriro ry'abafatanyabikorwa b'akarere ka Ruhango, mu mwiherero w'abafatanyabikorwa b'akarere ka Ruhango yasobanuye ko bagiye kongera imbaraga mu guhindura imyumvire y'abaturage kugira ngo barusheho kumva uruhare rwabo mu kubungabunga ibiba byakozwe. Twashanze rero tugomba kongera imbaraga mu guhindura imyumvire y'abaturage bacu, ari nako twongera n'ibikorwa birumvikana n'ibyakozwe byose akarushaho kubibyaza umusaruro, kandi umuturage wese akabyibonamo akumva ko ari ibye. Akarere ka Ruhango gafite abafatanyabikorwa 46 bagira uruhare mu bikorwa by'iterambere ry'aka karere bitandukanye, aho nko muri uyu mwaka bazakoresha miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Consolate Kamagaju mu karere ka Ruhango. Namakuru avugwa mu mikino tugiye kureba avugwa haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Reka tubanze aya mbere tuyabaze Shema Ivan. Ishyirahamwe ry'imikino
Gusubukura imikino yari yarahagaritswe kubera icyorezo cya COVID-19 yatangiye gahunda yo gutegura shampiyona Afurika mu mikino inyuranye kandi mu byiciro byombi, abagabo, abagore ndetse n'abakiri bato. Nyuma yo kurushanwa mu byiciro bitandukanye birimo gusiganwa ku maguru, gusimbuka, gutera umuhanda, gutera igasire ndetse no gusimbuka umurambararo, amakipe nka Polisi mu bagabo, Nyamasheke mu bagore, Vise Jeunesse Nouvelle mu ngimbi ndetse n'ikipe rw'amagana mu bagavu bagiye bagaragaza ko biteguye neza banegukana ibikombe. Bamwe mu bakinnyi babaye ba mbere banabonye ibibemerera kuzakina shampiyona Afurika bavuga ko bakeneye cyane amarushanwa mpuzamahanga, cyane cyane nko kujya njya mu rwego mpuzamahanga nkarushanwa n'abandi, kuko nibwo tarayanjye ikomeza kuzamuka. Iyo uri gutegura uri gutegura, ibyo uri gutegura rero ugomba kubishyiramo ingufu kugira ngo bizaguhe umusaruro. Ibiriho byose ni ukuvuga ngo niba hano hariho umuntu uko akompeta akabona imana arijya imbere ni byiza, n'ubuyobozi nabwo buba bubibona bukabona ko hari ikintu ufite muri wowe, buradutekerereza ejo n'ejo bundi bitarambiranye najya hanze nkagenda nkakina nkabona manager ubundi ngakomeza ubuzima nta kibazo. Nubwo mu bakiri bato kubona ibi bemera kuzakina shampiyona Afurika bitakunze, abahize abandi bavuga ko bakeneye amarushanwa menshi ndetse n'imyitozo biri ku rwego rwisumbuye urwo bariho. Kuriya ndashaka ko ndashaka mini ikazamfasha kujya mu gihugu nyacyo hanze ngakomeza imyitozo urwego ndiho nkaruzamura, bakanatugira inama abayobozi beza bakatubera amaso umukocha mwiza. Umuyobozi w'ishyirahamwe ry'imikino ngororamubiri mu Rwanda avuga ko abakinnyi bagize ibihe byiza bazahita batangira gutegurwa kugira ngo bazahagare igihugu muri shampiyona Afurika, ariko kandi bakanashyira imbaraga mu bakiri bato. Iri rushanwa uko twateguye harimo na junior. Junior ni ukuvuga ni icyiciro gikurikira senior, kandi noneho muri junior n'amarushanwa mpuzamahanga arabyemera, umuyufu cyangwa umwana yemerewe gukina muri junior. Ubwo bwose izo mpano zose cyangwa se izo kategori zose hano zirahari, turi kugenda tubibona, abitwara neza abashyashya turi kugenda tubandika ku buryo noneho dutangiye kubakurikirana. Kuri ubu abakinnyi batatu nibo babonye ibihe bemerera kuzakina shampiyona Afurika. Abo barimo nimubona Yves ukinira Polisi, Iranzi Celine ukinira Sina Gerard ndetse na Sengiyumva Justin ukinira ikipe ya Rwamagana, Shema Ivani i Kigali. Na uhagarariye umuryango w'ubumwe bw'Iburayi mu Rwanda we yishimiye isiganwa ry'amagare ribera mu Rwanda, anavuga ko imikino ari ikintu gikomeye cyakwifashishwa mu iterambere rusange. Faraj Nitegeka yafatanyije na Innocent Mudahunga. Kuri uyu wa gatanu irushanwa ryo gusiganwa ku magare rya Tour du Rwanda ryakinwaga umunsi waryo wa gatandatu, agace kavaga i Musanze cyerekeza mu mujyi wa Kigali ariko bakanyura mu karere ka Gicumbi. Aka gace kakaba kegokanywe n'umunya Ukraine Budyak Anatoli akoresheje amasaha 3 iminota 35 n'amasegonda 21. Umunyarwanda waje hafi yabaye Manizabayo Eric waje ku mwanya wa gatatu akoresheje amasaha 3 iminota 35 n'amasegonda 26. Ibi bikaba byatumye Madrazi Angel Luis atakaza umwambaro w'umuhondo yatwaye ku munsi w'ejo wegukanwa n'umunya Eritrea Tesfazion Natnael wari wabaye uwa kabiri muri aka gace, aho yatangaje ko ku munsi w'ejo ubanziriza ukurangira kw'iri siganwa ko bazakora ibishoboka byose we n'ikipe ye ya Drone Harper and Drone kuzatwara iri siganwa ngo nubwo bitoroshye. Kuko ubu hari amasegonda 5 gusa hagati yanjye n'ukurikiye, biragoye kuba nahamani mayo jaune, gusa mpora niyibutsa ko Imana iri kumwe nanjye. Ariko nyine byose bizagaragara mu irushanwa muri 2020 nari narabasize cyane, hari umwanya ugaragara hagati yanjye n'uwabaye wa kabiri. Ubu ariko biragoye kuko itandukaniro ari amasegonda 5 cyangwa amasegonda 10 gusa. Ejo n'ejo bundi ikipe yacu izakora uko ishoboye tuyobore irushanwa, ariko ibyo tuzabimenya neza turi gusiganwa. Manizabayo Eric ukinira ikipe ya Benediction Ignite yo mu karere ka Rubavu witwaye neza kuri wa gatanu, yasobanuye ko imibare yari yabaze yayikoze nabi bituma asigara, ariko ngo haracyari icyizere. Uhagarariye umuryango w'ubumwe bw'Iburayi mu Rwanda Nicolas Belomo
yishimiye ko isiganwa ry'amagare ribera mu Rwanda ari isiganwa ryagutse. Anavuga ko imikino ari ikintu gikomeye cyakwifashishwa mu iterambere muri rusange. Donc nous on considère le sport comme un outil de développement. Twe tugereranya imikino nk'ikintu gikomeye cyakwifashishwa mu iterambere. Tukaba tunishimiye gukomeza ubufatanye muri gahunda n'icyerekezo. Tour du Rwanda ni umukino wagutse ukunzwe na benshi. Isiganwa rizakomeza ku munsi w'ejo ritangirira i Kigali, abari naho risoreza, ariko ryanyuze mu karere ka Gicumbi. Umaze kumenyera buri wa gatanu twiyungura ubumenyi, reka tubwiyungure. Ni kwa gatanu w'icyumweru nk'uko umaze kubimenyera, buri wa gatanu tujya hirya no hino kaganiriza abaturage, tukabaza uko icyumweru cyabagendekiye, tunabaza bimwe mu bibazo bitandukanye bakagerageza, ibibananiye turabakosora. Iki cyumweru cyakugendekiye? Cyagendekiye neza. Ni uko nabashije kubona ibyo nungisha umuryango, kandi hari benshi bavuye mu mubiri nk'abagihumeka. Iki cyumweru bitewe n'ukuntu hagiye haboneka imvura nyinshi, ntabwo byagenze neza n'andi no muri gahunda yo kubaka, ariko urebye nta kibazo nyine. Iyo bavuze minisport wumva ari iki? Mini? Minisport. Nakumva ko minisport wenda, nakumva ko ari nka siporo nk'uko wabyuka ugenda, ujya gushakisha. Ubwo minisport nyine niko nanjye nabyumva. Nyine kubyuka ukagenda ugahiga amafaranga. Minisport numva ari nka siporo nyine dukora tugorora umubiri muri rusange. Minisport ni ukujya mu myidagaduro, gukina umupira, kunyonga amagare, no kwirukanka n'amaguru, mbese unanura amaguru umva ko ingingo zikora neza. Minisitiri wa siporo yaba yitwa nde? Minisitiri wa siporo yitwa Gatabazi. Irindi? Jean Marie. Irindi? Gatabazi. Minisitiri wa siporo yitwa Rubengiza Samuel. Minisitiri wa siporo ni umudamu ariko izina riri kugenda sindi kuryibuka. Minisitiri wa siporo ndumva yaba ari Kabera. Minisitiri w'ubuzima w'imyidagaduro ni Marie Vianne. Hanyuma se ukwezi kwa gatatu mu Kinyarwanda bakwita bate? Ukwezi kwa gatatu mu Kinyarwanda bakwita werurwe. Ukwezi kwa gatatu mu Kinyarwanda tarama gashya narenda. Nize batakibiririmba cyane. Niba mutarama gashya nare. Ntabwo mbyibuka neza. Ukwezi kwa gatatu mu Kinyarwanda bakwita ni hagati y'ibintu bibiri ndi guteganya cyangwa se ntekereza hagati aho nimba atari ukwakira ni cyangwa se ukuboza gutyo. Hanyuma ukwezi kwa gatatu mu rurimi rw'Ikinyarwanda bakwita gute? Werurwe. Ni irihe rushanwa mpuzamahanga ry'imikino riri kubera mu Rwanda? Irushanwa mpuzamahanga ry'imikino riri kubera mu Rwanda? Turudi, ndumva ari nka turudi wenda y'u Rwanda. Ndumva ari turudi Rwanda. Irushanwa nyine ry'amagare. Ni irushanwa ry'amagare riri kubera hano mu Rwanda bita turudi Rwanda. Irushanwa se ry'amagare ra turudi Rwanda. Igihugu cya Mauritania giherereye ku buhe mugabane? Mauritania iherereye mu gihugu cya Amerika. Mauritania iherereye ku mugabane wa Maputo. Igihugu cya Mauritania giherereye mu mugabane wa Afurika. Mauritania iherereye mu gihugu cya Afurika, aricyo nyine bita muri Aziya, warumbajije. Umurwa mukuru wa Mauritania waba ari uwuhe? Umurwa mukuru wa Mauritania uherereye Dar es Salaam. Umurwa mukuru wa Mauritania ni Aziya. Mauritania umurwa mukuru yaba ari Maputo. Umurwa mukuru wa Mauritania ni Nouakchott.
cyane nsha bacyandika bate nsha nina na naha naya igihekane nsha igihekane cha nina na cha ndumva ari na na cha Reka mbashimire mwese twaganiriye mwakoze kuduha ibisubizo bitandukanye ariko hari abataduhaye ibiri byo reka twiyungure ubumenyi Minisport ni Minisiteri ya Siporo naho Minisitiri wa Siporo ni Aurore Mimoza Munyangaju hanyuma nanone irushanwa riri kubera mu Rwanda irushanwa mpuzamahanga riri kubera mu Rwanda ry'imikino ni Tour du Rwanda ukwezi kwa gatatu mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Werurwe naho umurwa mukuru wa Mauritania ni Nouakchott Mauritania kandi ikabiherereye ku mugabane wa Afrika igihekane nsha ni na na cha reka mbashimire mbifurize kugira ibihe byiza mbifurize kugira weekend nziza mukomeza kwirinda COVID-19 mwubahiriza amabwiriza yose yo kwirinda icyorezo ndi Gloria mukambabano imana ibarinde